Mama Gakuru waramubabaje cyane rwose, ngenda mwumva igikomere afite, ariko nzagerageza gufasha. Yoo mana nyagasani we, aka gahinda ndagakwiza beni we, ntabwo unsiga baraguhamba nanjye ba mama. Yoo mana nyagasani we, aka gahinda ndagakwiza beni we, ntabwo unsiga baraguhamba nanjye ba mambe. Uretse gukinga kwikanga nyine, uretse gukinga hari ikintu ushaka ko tuvugana, ushobora ushaka kuvuga. Nari nkinze ndimo nza ngo mbasangeyo. Oya we kwihuta nta kibazo cyawe ngo tuvugane. Ahubwo se njye nagize ikibazo. So wakwicaye hano hafi. Ikoti mwantumye ko naribuze, nari ngiye kuzana rimwe ririmo imari nuko nasanze ridasa n'iyo ntuze wambaye. N'ubundi se ko nambaye ko nta nembe biriho kandi. Ese ubundi mwaremberaga iki ko wari ubizi yuko nta mbeho ufite? Diya nyine ndagira ngo tuganire. Oya ntabyo kuganira, urabizi Ben ararwaye kandi navuye hariya mumbwira ngo njye kuzana amakote, ntamuhaye igikoma, nta kintu na kimwe afashe, nzi neza ko ashonje. Base mwamumpereye. Bigira ikibazo mama kuri ibyo ngibyo yanabikora bibaramutse bigiki. Rero ndagira ngo tuganire kandi mubwire amagambo akomeye ariko untege amatwi. Sibyo Diya? Diya buriya ibintu byose ku isi bisaba kwihangana. Sibyo? Hari ibintu bibaho bikaba byatuma ubyumvise cyangwa se bikubayeho byatuma ushobora no kwiyahura, sibyo? Kubera kubura ikintu kimwe cyangwa se umuntu umwe cyangwa se ikindi. Ariko si ibyo nshaka kukubwira, nawe ndagira ngo nkubwire ikintu cya mbere nakubwiye ngo ujye ugira umutima ukomeye wihangane, sibyo? Icyo nicyo cya mbere nyine. Hano mu isi ibintu byose duhura nabyo, ibidukomeretsa, ibibazo ubuzima bwacu n'ibiki byose bibaho mu buzima bwacu kenshi. Diya, sibyo? Ufite umutima ukomeye. None ubona ibintu byose nagiye ncamo mfite umutima woroshye muyo. Ndabizi wanyuze mu bintu byose nahuye nabyo, ubundi se muyogira tuvanga tugende wigira ikibazo. Hariya dusize y'abantu icyaba cyose bagikemura Diane, impamvu nje hano, sibyo? Wigira ikibazo. Umva Diane, ariko si bite byawe. Erega Ben ararwaye, shira ararwaye muyo kandi ndabizi neza ko nta kintu mwamuhaye. Ese mama Gakuru ntasigayeyo? Mbasi ma telefone muhamagare mubwira mwite. Byemvuyeyo none hano na hano. Inshingano zanjye kuzikora. Diane ndagusaba kugira ngo kano kanya amagambo tugiye kuvugana kugira umutima ukomeye, sibyo? Hari igihe nyine umuntu kimwe rimwe mu buzima ugira gutyo ukabura ikintu ukunda, ukabura mbese aho umutima wari uhagaze cyane, mbese ukamera nk'umuntu wari wabaga mu nzu imwe yonyine ari ufite nta bundi bushobozi igasenyuka. Diane nyumva ijya kure ibyo bindi biharira bari hariya, natwe turi hano. Ndagira ngo tuganire, ndagira ngo rero umfashe ibitekerezo byawe rwose bituze, sibyo? Kuko tugiye kuganira amagambo akomeye. Ndakumva ntabwo biba byoroshye Diane, ariko ni ngombwa ko mbikubwira. Yego rwose wanyuze mu nzira nyinshi, ibyo yaguhoteye kenshi, ibindi bigenda kenshi, warakubiswe inkoni nyinshi, wavuye amaraso menshi n'abo ngabo bandi bakamuyo, kandi ubuzima mu rugamba rw'isi rurakomeza. Aho wakomeretse ejo n'ejo wahakomereka n'ejo bundi, kuko umubiri ni umubiri n'ubuzima ni ubuzima. Ariko icyo cya mbere nakubwira cya mbere Diane, iyo uri muzima, baba Abafaransa bajya bavuga ngo après échec la vie continue. Nyuma yo gutsindwa cyangwa ibindi bibazo byose ubuzima burakomeza. Rero Diane naciye hirya nageze yego ntabwo byoroshye, biragusaba gukomera no kwihangana, ariko Diane pe kundibase gusa ntabwo nabisuzuguye, ntabwo nabisuzuguye kandi urabizi ko nkubaha, ntabwo nakusuzugura inama ubu ngira. Ndagira ngo ugire umutima ukomeye pe, nanjye kwivugana. Erega ndawufite muyomba nisi kuko hari. Naba nawe ufite muyo wagiye umbabarira. Diane, ndagira ngo muri kano kanya unyumve neza. Ubu ngubu Diane, si waguritse tukagenda. Tuza ariko, tuza rwose. Ndagira ngo ubwire inkuru idashimishije, ibabaje, iteye agahinda, iri bukubabaze kurenza ibindi byose, kuko nanjye yambabaje cyane. Unguke? Ariko Diane, umutima ukomeye. Ibanza umbwire uko turi kumwe hano rwose, umbabarire ugire umutima ukomeye. Imeze iteze? Ntikutere ikindi kibazo. Naye kandi mbikubwira ngo ugire umutima ukomeye. Diane, sinjya kubicisha hirya no kubigira gute. Nari ndimo nsengera Beni, nsengera mu mbaraga. Imana yakweretse iki? Ariko natunguwe no gusanga ndangije gusenga nsanga Beni yitabye Imana. Imana yanjye we, Diane, ariko se kuko sejo nakubwiye ngo ugire umutima ukomeye, Imana ishobora byose. Kuko Diane, uyu bintu byose wanyuzemo kwera si kuko ndabigira reba ibikubayeho uri aha ngaha. Mana, umuryango wacu nibuze niba ari ibiki, gusa ibyo ni ibiki? Gusa ndagutema umushobore ndabigirane kuko. Diane, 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 Diane. Ko bakwiriye. Mama yakura asigaye ipfiriye, gusa ndamugirane kwiriye. Ndamugeza mu ntebe. Diane, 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 Diane. Diane, Diane. Ubuzima barapfuye se. Ariko ndumva umutima utera se umukobwa. Kwinuma. Yewe. Ndahamagara nde, ndabwira nde, ndavuga icyo mu madeni, ndamubwira ko bigenze bite mbi. Inkuru ndayibara ndiko kuko nagowe Paul. Diane, Diane. Uyu mukobwa kwiri, umukobwa nakansurinze bigeze aha ngaha kwiri, nta no kumva inkuru neza ahita yikubita hasi koko. Diane, wambabarira rwose ukanyumva. Diane, Diane. Umva, ntugere muri uru rugo, mbabarira, ntugere muri uru rugo, mbabarira, ntugere muri uru rugo. Icyo mwashatse mwakigezaho, mbabarira ugende, mbabarira ugende, mbabarira usohoke, mbabarira ugende. Mwarabikoze byarangiye. Mbabarira ugende, mbare rimwe wagiye. Sohoka ngaha, sohoka ngaha cyangwa turwane kuko ntacyo nkumva. Mbabarira, mbabarira, mbabarira. Diane wawe ariho, Diane wawe ariho, wize kunyira ku mubyimba. Beni waramutwise, Beni waramubyaye. Icyo mwashatse mbabarira usohoke, mbabarira usohoke. Wize kunyira ndi mu cyaro. Bamaze bagutabazaga Beni umuzute. Mbabarira wize kunshinyagurira. Umukwanje mukecuru. Wigeze uba ba mwana wanjye ryari? Wigeze uba ba mwana wanjye ryari? Wongera kunyareba Beni ko oya wimureba, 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 wimureba. Dore uyu mugore n'umwanyiciye umwana. Umwana wawe urembye. Ushaka umurambo wa Beni. Oya, oya, oya. Ujyewe nijye wanze kumwa. Oya sinshaka. Oya ntabwo mbishaka. Mubyeyi mbabarira umubwire agende, mbabarira sinshaka kumureba. Oya, oya. Ese mukecuru watuje, watuje. Ntabwo ntuza, ntabwo mwabyemeye. Ntabwo mwabyemeye nimwe mubikoze. Ibiki dukoze mukecuru? Oya ni mumbabarire. Mbabarira umubwire agende. Njyewe Diane naramubwiye n'umwana wanjye. Ubusa ndamanze. Diane si Beni muramwishe. Bande namwishe mukecuru. Oya. Beni yishwe n'umugore nta wundi n'umwe. Jewe se nari mpari kuri ari mama Diana mama. Oya mumbabarire ntago nakwihangana sinshaka kamubona. Beni nuko wamubwiye ntabwo wamukundaga kurenza uko wamukundaga. Sinshaka kamubona ntabwo ntarenganga. Oya ntarenga simbishaka. Oya yeza kushinyagurira. Turaburana iki wambabarira? Oya mbabarira mbarere rimwe kabiri gatatu wagiye ntabwo mbishaka. Njyewe nari nanze Beni. Oya genda sohoka muri runo rugo simbishaka. Sohoka oya mubwira sohoke genda sohoka genda oya genda simbishaka genda. Nagende reka nkubwire umva Bene ni umukwanjye urabizi ibyabaye byose narabyihangana n'uyu mukecuru kuko ubu arambwira ko ubu aragira ngo bigende gute Bene twaramugwaje mu cyaro ntubireba twaramugwaje twaramusuye kandi buriya avuga kuriya twamuhamagaye inshuro nyinshi n'umuhungu wa ikintu kimbabaje nuko ntabonye Bene mama ubu sura mukecuru koko mbega umukecuru w'umugome mana yanjye ko Bene ibyo byarangiye ahubwo ubanshubije inyuma ntanamubonye koko genda ujye kwita kuri Diana nawe Imana idufashe amere neza kuko na Diana nawe ubwo nabonye ameze nabi pe uriya mukecuru ni umugome mama Gaku ni umugome uko biri kose nawe urumva afite agahinda ko kuba yabuze umwana nese bafite agahinda kurenza uko ngiye nka mfite ari umukwe wanjye Majya ihangane Paul arimo gukurikirana ibya hano Bene baramushyingura neza nta kibazo ahubwo wowe dufashe bagiye kumushyingura ntanamubonye ariko mana we mbega umukecuru w'umugome mana kuko Madiya ihangane ni ukuri ubu se mama Gakura mukecuru arampembukiye kuba nakundaga Bene araguhemukiye ni ukuri ndabizi ariko ihangane pe ihangane mama Gakure kandi ngende kandi humura ugende neza.